inshuti z'umuryango TV, ndabaramukije mu izina rya Kristo Yesu umwami wacu. Ndashimira Yesu uduhaye uyu mwanya ngo tuganire ijambo ry'Imana, turebe icyo Bibiliya yongera kuvuga ku muryango. Uyu munsi ndagira ngo tuze kwibanda cyane ku ngingo ebyiri ndi butwarire hamwe: ubuzima bwa Adamu mbere y'uko abona Eva, hanyuma n'ubuzima bwe nyuma yo kumubona. Niyo magambo turi bugarukeho cyane. Ubuzima bwa Adamu mbere y'uko Imana imuha Eva, imuha umugore ubwo, n'ubuzima bwa Adamu amaze kubona Eva. Dusome ijambo ry'Imana dusanga mu Itangiriro igice cyaho cya 2 umurongo wa 7. Uwiteka Imana irema umuntu mu mukungugu wo hasi, imuhumekera mu mazuru umwuka w'ubugingo, umuntu ahinduka ubugingo buzima. Umurongo wa 8. Uwiteka Imana ikeba ingobyi muri Edeni mu ruhande rw'Iburasirazuba, iyishyiramo umuntu yaremye. Uwiteka Imana imezamwo igiti cyose cy'igikundiro cyera imbuto ziribwa, imeza n'igiti cy'ubugingo hagati muri iyo ngobyi, imezamo n'igiti cy'ubwenge bumenyesha icyiza n'ikibi. Hanyuma tujye ku murongo wa 15. Uwiteka Imana ijyana wa muntu imushyira muri iyo ngobyi yo muri Edeni ngo ahingire ibirimo ayirinde. Uwiteka Imana iramutegeka iti, ku giti cyose cyo muri iyo ngobyi ujye urya imbuto zacyo uko ushaka, ariko igiti cy'ubwenge bumenyesha icyiza n'ikibi ntuzakiryeho, kuko umunsi wakiriyeho no gupfa uzapfa. Hanyuma tujye mu bice bitatu. Duhere ku murongo wa 1. Inzoka yarushaga uburiganya inyamaswa zose zo mu ishyamba Uwiteka Imana yaremye. Ibaza uwo mugore iti, ni ukuri koko Imana yaravuze iti ntimuzarye ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi? Uwo mugore arayisubiza ati, imbuto z'ibiti byose byo muri iyi ngobyi twemererwa kuzirya, keretse imbuto z'igiti kiri hagati y'ingobyi nizo Imana yatubwiye iti nimuziryaho ntimuzazikoreho mutazapfa. Iyo nzoka ibwira umugore iti, gupfa ntimuzapfa, kuko Imana izi yuko ku munsi mwaziriyeho amaso yanyu azahweza mugahindurwa nk'Imana, mukamenya icyiza n'ikibi. Uwo mugore abonye yuko icyo giti gifite ibyo kurya byiza kandi ari icy'igikundiro, kandi ko ari icyo kwifuriza kumenyesha umuntu ubwenge, asoroma ku mbuto zacyo arazirya, ahaho n'umugabo we wari kumwe nawe arazirya. Amaso yabo bombi arahweza, bamenya yuko bambaye ubusa, badoda ibibabi by'imitini biremera ibicocero. Umurongo wa 8. Bumva imirindi y'Uwiteka Imana igendagenda muri ya ngobyi mu mafu ya nimunsi. Wa mugabo n'umugore we bihisha hagati y'ibiti byo muri iyo ngobyi amaso y'Uwiteka Imana. Uwiteka Imana ihamagara uwo mugabo irababaza iti, uri he? Arayisubiza ati, numvise imirindi yawe muri iyi ngobyi, ntinyishwa nuko nambaye ubusa ndihisha. Iramubaza iti, ninde wakubwiye ko wambaye ubusa? Wariye kuri cya giti nakubujije kuryaho? Uwo mugabo arayisubiza ati, umugore wampaye ngo tubane niwe wampaye ku mbuto z'icyo giti ndazirya. Uwiteka Imana ibaza umugore iti, icyo wakoze icyo ni iki? Uwo mugore arayisubiza ati, inzoka yanshukashutse ndazirya. Uwiteka Imana ibwira iyo nzoka iti, kuko ukoze ibyo uri ikivume kirengeje amatungo yose n'inyamaswa zo mu ishyamba zose, uzajya ugenda ukuruza inda, uzajya urya umukungugu mu minsi y'ubugingo bwawe yose. Nzashyira urwango hagati yawe n'uyu mugore no hagati y'urubyaro rwawe n'urwe,
ruzagukomeretsa umutwe, nawe uzarukomeretsa agatsinsino. Imana idufashe cyane. 16. Kandi Uwiteka Imana ibwira uwo mugore iti, kugwiza nzagwiza cyane umubabaro wawe ufite inda, uzajya ubyara abana ubabara, kwifuza kwawe kuzaherera ku mugabo wawe, nawe azagutwara. Imana itugirire neza cyane. Nk'uko twari tumaze gusoma ijambo ry'Imana, tumaze kuvuga ko tugiye kuganira ku ijambo ryitwa ubuzima bwa Adamu mbere y'uko abona Eva. Ubwo ni umufasha, umugore. Abashyiriye akantu entre parenthèse kitwa ubusabane yagiranaga n'Imana bwuzuye. Hanyuma tukavuga no ku buzima bwa Adamu amaze kubona Eva. Nashyize akantu hano kavuga ngo gucumura no kwitana ba mwana ku wazanye igicumuro. Ijambo ry'Imana ritwereka yuko hariya dusomye ku murongo wa 8 kumanuka hepfo w'igice cya 2, yatwereka yuko Adamu akiri mu ngo, donc Imana yamukebeye ingobyi. Imana yamaze kumurema imukebera ingobyi. Kuba babyita ingobyi nuko yamushakiye ahantu ho kuba wenyine, n'ubundi yari wenyine birumvikana, yo kuba kugira ngo wenda ye kuzerera ahantu hose, ubuso bwose bw'isi abuzereremo, ahubwo imushakira ahantu. Aho hantu rero yamukebeye hitwa ingobyi ye, ariyo Edeni, imushyiramo ibiti by'amoko yose. Niko ijambo ry'Imana rivuga ngo by'imbuto ziribwa. Ishyiramo igiti cy'ubugingo hagati muri iyo ngobyi, imezamo n'igiti cy'ubwenge umenyesha icyiza n'ikibi. Hanyuma rero ishyiraho imigezi izengurutse Edeni yo kuyiretesha iyo ngobyi, kuyuhira, izo za Pishoni na za Havira n'indi migezi ntaronde kuko sinayigombye kuyinjiramo. Ariko ngera ku murongo wa 15 havuga ngo ni uko Uwiteka Imana ijyana uwo muntu aba ariho imushyira, imuharira amabwiriza y'ukuntu agiye kuhaba. Imubwira ijambo, iramubwira ibiti byose byo muri iyi ngobyi wemerewe kubirya, imbuto zabyo zose ujye ubirya uko ubishatse. Niko hanze ku murongo wa 16 Uwiteka Imana amutegeka iti, ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi ujye urya imbuto zacyo uko ushaka, ariko uzirinde icy'ubwenge bukumenyesha icyiza n'ikibi, ntuzakiryeho ku munsi wakiriyeho no gupfa uzapfa. Uyu mugabo nuko yari yibereye aho ngaho muri iyo ngobyi, nuko yari yibaniye n'Imana, nuko Imana yamusuraga, kuko yamusuraga buri munsi mu mafu ya munsi. Nimwumve namwe ubusabane Adamu yari afitanye n'Imana, imusura buri mafu ya munsi, babanye neza. Ntabwo Bibiliya itwereka igihe Adamu yamaze muri ubwo buzima bwo kubana n'Imana gutyo kandi abayeho wenyine. Nta nubwo inatwereka ikibazo kindi runaka yaba yaragize cyo kuba wenyine, ahubwo ikitwereka ni iri jambo riri mu bice 2:18 havuga ngo ni uko Uwiteka Imana avuga iti, si byiza ko uyu muntu aba wenyine. Ubwo nuko ko yabibonye, niyo yabibonye ityo, niyo ubwayo yabikoreye, yabifatiye initiative, avuga ati si byiza ko uyu muntu aba wenyine. Ariko si umuntu wayishyiriye icyifuzo nk'uko abasore bayishyira icyifuzo ngo kuba njyenyine birandambiye. Biriya ni ibintu byaje nyuma, naho ubundi ahangaha ni Imana ubwayo yabirebye gusa, ibona ko uyu muntu adakwiriye kuba wenyine, ari nabwo yamuremeye umufasha. Imaze kumumuremera rero ikamumuha, byagenze biti. Mbere y'uko ngisubiza, nimurebe umurongo wa 25 w'icyo gice cya 2 mwumva kuvuga. Kandi uwo mugabo n'umugore we bombi bari bambaye ubusa, ntibakorwe n'isoni. Uyu murongo uri bugaruke muri izi nyigisho cyane. Kuki batakorwaga n'isoni? Nuko batabibonaga, birumvikana. Nuko batabibonaga, ntago babonaga ko bambaye ubusa. Aho Imana urumva nageze ku yindi step, nageze ku rundi rwego rwa nyuma y'aho Imana imuhereye, babayeho batyo batazi rwose ko bambaye ubusa. Iryo jambo kwambara ubusa n'ubu turarikoresha nyine uko twaje kwambara, ariko ubundi bo ntibari banabizi ko bambaye ubusa, ntibabimenyaga. Byari bihishwe amaso yabo kubimenya. Noneho mu nyamaswa zaremwe
inzoka yarushaga uburiganya inyamaswa zo mu ishyamba zose Uwiteka Imana yaremye. Iraza rero ibaza uwo mugore, imubaza ibibazo. Mu bantu bize mu nteze amatwi, nimwibuke iyo twakoraga ibibazo, tugiye kubaza, hari ikibazo umuntu yateguraga akakibaza mu buryo bwemeza kandi uri busubize ari buhakane. Hakaba n'ikibazo umuntu abajije mu buryo buhakana kandi uri busubize ari bwemeze. Nabuze ukuntu nabyita kwiza, ariko reka byite gutyo mu Kinyarwanda. Iyo umuntu yaformiraga ikibazo d'une façon affirmative, ashaka ko umusubiza gisubiza muri negative, icyo gihe mu mwanya wo kuvuga ngo no, warasubizaga ngo rien cyangwa jamais. Baba bakubajije ikibazo mu buryo buhakana, wowe ugomba gusubiza wemeza, ntuvuge ngo wi ni nto cyane, ahubwo warasubizaga ngo si. Ni affirmation itsindagira ibyo babajije d'une façon négative. Mbibabwira iki ibintu bene data? Reka turebe uko inzoka yaformiriye ikibazo yabajije Eva. Ibaza uwo mugore iti, ni ukuri koko Imana yaravuze iti ntimuzarye ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi? Murumva ko inzoka yaformiriye ikibazo, donc ikibazo yabajije Eva yakimubajije mu mpakanyi. Ntimuzarye, hajemo negation, ntimuzarye ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi. Kandi uri busubize byanga bikunda arasubiza yemeza we. Umugore asubiza ati, imbuto z'ibi biti byose byo muri iyi ngobyi twemerewe kuzirya keretse imbuto z'igiti kiri hagati mu ngobyi. Urumva ko inzoka yamuteza agatego, kuko yo mu kuvuga yavuze ibiti byose. Iyo yakoresheje ibiti byose, nimuharebe ku murongo wa mbere, ni ukuri ko Imana yaravuze ngo iti ntimuzarye ku giti cyose, every tree, igiti cyose ntimuzakiryeho cyo muri iyi ngobyi. Umugore mu gusubiza asubiza avuga ati, oya, ibiti byose byo muri iyi ngobyi twemererwa kuziryaho keretse imbuto z'igiti kiri hagati y'ingobyi, n'iz'Imana yatubwiye iti ntimuzazirye, ntimuzazikoreho mutazapfa. Urumva ko mu by'ukuri ibintu asubije nibyo, ariko icyo nshaka kubahishurira ahangaha nk'inyigisho z'umuryango, ndagira mbabwire ko bitari byoroshye ko Eva abazwa iby'amabwiriza agendanye na Edeni, kandi Imana iyatanga atari ahari. Ubwo ntako nashakaga, igihe cyose nazengurukiye ntako nashakaga. Eva kubazwa iby'amabwiriza y'ibiti byo mu ngobyi, ni uko bazabirya, ibibujijwe n'ibitabujijwe, ibyemewe n'ibitemewe. Mu by'ukuri ntiyakagombye kubibazwa, kuko ayo mabwiriza atangwa ntiyari ahari. Nizeye ko tukemeranya, biragaragara. Imana iganira na Adamu, ntabwo umugore yari ahari, umugore yamumuremeye inyuma. None ingorane zibaye ko inzoka ibajije cyangwa ibonanye na Eva, akaba ari nawe ibaza. Mwese abanteze amatwi mushobora kubaza ngo ariko se Adamu yari arihe? Iki rero ni ikintu gikomeye mu muryango. Gikomeye mu muryango, ko Satani ari we kugeza ubu ngubu usembuza cyangwa ushushanya inzoka, ko Satani yatera umudamu, umugore wawe, akamutera udahari, kandi amubaza ku bintu byabaye cyangwa byavuzwe n'Imana adahari. Urumva umugore ntabwo yabaye capable kubisubiza uko biri. Umva uko inzoka yahise imubwira. Iyo nzoka ibwira umugore iti,
gupfa ntimuzapfa, ahubwo ibintu Imana yabikoze kuko izi yuko umunsi mwaziriyeho amaso yanyu izahweza mugahindurwa nk'Imana mukamenya icyiza n'ikibi. Aya magambo dusomye aha, subira hirya urayasangayo mu magambo Imana yabwiye Adamu ku murongo wa 8 n'uwa 9. Uwiteka Imana ikiba ingobyi Edeni mu ruhare rw'Iburasirazuba yimushyiramo. Uwiteka Imana imezamo igiti cyose cy'igikundo cyera imbuto ziribwa, imezamo igiti cy'ubugingo hagati muri ya ngobyi, imezamo n'ikindi cy'ubwenge bumenyesha icyiza n'ikibi. Hanyuma rero imubuza kurya kuri icyo kimenyesha icyiza n'ikibi, irakimubuza. None ahangaha inzoka ibwiye umugore ko ntabwo ari ugupfa Imana yavugaga, no, ahubwo yagira ngo irasa n'igize, hari ibintu yagira ngo yiharire, yagira ngo mutamera nkayo, hanyuma mwakirya amaso yanyu agahweza mukamera nkayo, mukamenya icyiza n'ikibi. Aho kantu yashyizemo kitwa kumera nkayo rero niko umugore kamukuruye. Niyo mpamvu mwumva ku murongo wa 6 havuga ngo uwo mugore abonye yuko ari igiti gifite ibyo kurya byiza. Abaneze amatwi, muribwira ko ari bwo yarabonye izo mbuto? No, ahubwo yajyaga azibona buriya akabuzwa n'ibwiriza. Cya kabiri, kandi ko ari iki gikundiro nibwo se akizibona, ahubwo igikundiro cyazo akimenya uwo munsi yahuyeho n'inzoka. Cya gatatu, kandi ko ari cyo kwifuriza kumenyesha umuntu ubwenge, nabyo si bwo abimenye, cyangwa se anabimenye wabona umugabo atarabimuganirije. Aho ngaho tukaba tuguye mu mutego wo kutaganiriza abafasha kuri bimwe mu by'Imana yatubwiye ku rugo rwacu, ku myubakire yarwo, uko umuryango wacu twawugenza. Icya kane, kumenyesha umuntu ubwenge, asoroma ku mbuto zacyo arazirya ashyiraho n'umugabo. Umuryango ubonye ishyano rero kuva uwo munsi. Umuryango ubonye akaga kuko umugore yaguye mu mutego wo kubazwa ibintu Imana yabwiye umugabo umugore atarabaho, muri ijambo adahari, ataranahagera. None ahuye n'ikizamini, ahuye n'ikibazo, inzoka irimo iramubaza kandi igambiriye kumuyobya no kumushuka. Iramubaza ibintu umugabo yabwiwe umugore atarahagera. Aha ngaha umuntu yakwibaza ngo iyi nzoka ihura na Adamu byari kumera biti? Nta gushidikanya Adamu yari gusubiza uko Imana yavuze. Adamu yari gusubiza uko n'ubundi yamaze igihe abihagazemo, kuko nababwiye ngo Bibiliya ntitwereka igihe kirekire cyatambutse Adamu ari muri ingobyi ya Edeni, ari muri ibi biti kandi yubahirije amabwiriza. Ntacyo yari yakaryaho pe, kuko ijambo ry'Imana ritubwira. None ikindi, ko uyu mugore ari we uhuye n'inzoka, bahuye bate, bahuriye? Ubundi igisobanuro cy'ayo magambo, ibindi bitabo bisobanura ko iyi nzoka yabaga mu giti. Inzoka yamuganirizaga igihagazemo, ikirimo. Nk'uko twabibonye mu ijambo ry'Imana, buriya inzoka kuba iri hasi muri ino minsi, iri hasi kubera punisiyo, ni igihano irimo. Ariko yahoze iba mu giti, yahoze isimbuka ikava ku ishami rimwe ikajya ku rindi, niko yabaga hejuru. Buriya riri hasi ikuruza inda, irya umukungugu, ariko ari igihano. Bivuga ngo yamuganirije rero ari uko umugore aje guca imbuto zisanzwe mu bindi biti, hanyuma imuganiriza iri mu giti umugore aje gusoroma. Twibukiranye ko aha ngaha igiti umugore aje gusoromamo ni igiti cyemewe, ntabwo ari igiti kibujijwe.
igiti umugore yaje gusoromaho ni igiti cyemewe, tandis ko icy'inzoka yari ihagazemo ari icyo ngicyo kibujijwe. Imuganiriza rero ikirimo. Niyo mpamvu twumva ko imuganiriza umugore atatize kuba convaincu, aremera abitewe na ya magambo ane mbabwiye hariya. Abona ko igiti gifite ibyo kurya byiza, ibyo ni rimwe, ko ari igikundiro, ibyo ni bibiri, ko ari icyo kwifuriza umuntu, kumenyesha umuntu ubwenge, ko ari ibyo ni bitatu, asoroma ku mbuto zacyo, ibyo ni bine, arazirya ashyira n'umugabo. Mbategurira izi ngingo zombi, ubuzima bwa Adamu mbere y'uko umugore aza n'ubuzima bwa Adamu nyuma y'uko umugore aza. Mu nyumve inshuti zanjye, ntabwo najya ngo mbatere ubwoba cyangwa mbace intege cyangwa mbere ko gushaka umugore ari bibi. Ahubwo nagira ngo mbereke ko burya bwose hari ukuntu umusore yibaniraga n'Imana kwe kandi kwiza kandi neza, ndetse n'uriya mukobwa nawe yari afite uko yibaniraga n'Imana kwiza kandi neza, ariko mu gihe umwe azaza, mu gihe umwe aje, ijambo riratwereka ko bikunda hagomba kubaho impinduka. Izo mpinduka ni izihe rero? Niz'uko umunsi umwe yacumuye bazitana ba mwana, umwe ati ni we wabiteye, undi ati oya ni wowe, undi ati ni we wabiteye madamu, madamu ati wa mugabo ni we wabiteye. Ibi bintu mu muryango birasenya. Cyokora tuzabona umwanya uhagije wo kugenda tubivugaho. Haravuga ngo bamaze kuryaho rero, uri umurongo wa 7, amaso yabo arahweza. Alala, amaso yabo arahweza. My goodness. Bamenya ko bambaye ubusa. Muri iri jambo bamenya ikintu Imana itari yaremeye, itashaka ko bazamenya. Aha mu nyumve neza bene data, aha ngaha bamenya ikintu Imana itashaka ko bazamenya, kandi kibariho. Ni ikintu kibariho, si ikintu kiba mu ishuri, si connaissance generale, no, ni ikintu kibariho wihariye Imana itashaka ko bazamenya. Na n'uyu munsi tuvugana, hari ibintu Imana ibishaka kwiharira, bikaba umwihariko wayo kuri twe, ariko akenshi amakosa dukora tukayagwamo dushaka kubimenya. Ari igihe abantu bambaza ibibazo, nkunda kwakira ibibazo byinshi by'abantu, we byinshi kuko ntanga nimero zanjye, abantu bakampamagara bakambaza, ngakurikirana ibibazo umuntu arimo kubaza muri Bibiliya nkamwumva, ngasanga arimo arashaka kumenya ibintu mu by'ukuri ku rugero rwe atari yemerwa kumenya. Iyo umuntu arimo kumbaza, mpita numva urugero agezeho mu myizerere cyangwa mu byo gukizwa kwe, hanyuma nkasanga nimubwira ibyo nzi kuri icyo kibazo mbajije, araba amenya ibintu atari yageze igihe cyo kumenya. Ibyo kandi Pawulo yabyandikiye Timoteyo, avuga ngo igihe cyose uzibwira ko hari icyo uzi, uzaba ntacyo uramenya hakurikijwe ibyo wagombye kumenya. Ijambo rikomeye ribabaje aha ngaha, amaso yabo bombi arahweza, bamenya yuko bambaye ubusa kandi Imana itashaka kubimenya. Babimenye bakoze iki? Bamwe mu bigisha babi, ndabivuze babi, bamwe mu bigisha babi, dore ko muri ino minsi bariho, baravuga ngo nibwo ngo basambanye, ngo nibwo baryama, nibwo bahuje ibitsina, ngo ni nako kurya ku rubuto, niko abantu bavuga. Kandi babwire bene data, umuryango munteze amatwi, nta muntu usambana iwe, nta muntu usambanya umugore we. Icyo tucyumve gutyo, kandi ko namwe ariko mukizi kandi mucyemera. Nta muntu w'umusambanyi iwe. Mbere y'uko ibi bibaho, Imana irema umuntu yari yamwemereye kororoka no kugwira. Hirya mu gice cya mbere 26, mwururuke mugwire. Nganje gusa bari kororoka gute? Aho ndagira ngo rwose umuntu wese wabyibwiraga atyo abyikuremo, ndetse yikuremo n'uwabimubwiye, wabimwigishije atyo.
uyu munsi ikintu cyabaye amaso yamaze guhweza ni iki? Icya mbere kibi cyabayeho ni isoni, ariko isoni zitari cyo mwita mu gifaransa honte, kuko iki kintu cya culpabilité, être coupable. Bumvise bababaje Imana, bumva barayihemukiye, ni nayo mpamvu mwumva bahise bahunga, bahunze aho Imana yajyaga ibasanga. Dore bagenze ku murongo wa 8 hepfo, bahise bagira ikintu cya culpabilité, bumva bari coupable, barababara cyane ko bamenye ibyo bintu, bajya kwihisha kubera isoni z'ubwambure. Noneho icya kabiri bakoze ni iki? Ni ukwiremera ibicocero bakoresheje ibibabi by'imitini. Bashatse ibibabi bakora ibicocero. Wenda mu badukurikiye hari abatari basha kumenya ibicocero ibyo ari byo, ariko na kera tugishoka mu mariba kudahirira inka, imyenda yari mikeya, twajyaga gushoka mu iriba, umuntu akavanamo ikabutura yashokanye n'akenda k'imbere kuba babaga bagafite, kuko ntabwo ari benshi babaga bagafite. Umuntu akaba yashatse ibiti by'ibihuru, sinzi ko muri bumenye byitwa ibimenamabuye, agashaka ibiti by'ibihuru byitwa ibimenamabuye, ubwo ndavuga ibiti bidafite amahwa, bitagira amahwa. Agashaka ikintu cy'icyatsi kirandaranda gihindutse nk'umugozi, ubwo kibaye nk'umushumi, bya biti by'ibibabi by'ibihuru ariko bidafite amahwa, akagenda ashyira muri uwo mushumi, maze icyo kintu akagikenyera. Nibyo bicocero rero. Muri iri jambo akaba yikoreye nk'ikintu cyo kwikingira ngo atambara ubusa, ubundi agashoka mu mazi akadahira mu iriba. Ibi bicocero biremeye, babiremye kubera ko batinyishijwe no kwambara ubusa. Nshuti zanjye, mwari muzi ko ibi bicocero mureba aha ngaha biremeye, Imana yabibakujemo, ahubwo ibaremera uruhu, ibaremera imyenda mu ruhu. Bivuga ngo uwo munsi hari inyamaswa yishwe. Ngibi ku murongo wa 21 wa cya gice cya 3. Uwiteka Imana iremera Adamu n'umugore w'imyambaro y'impu irayibambika. Bivuga ngo bya bicocero bari biremeye ibisimbuje uruhu. Muri iri jambo ibyo bari biremeye bitari umwambaro nyamwambaro, bitanaramba, kuko none se ibicocero icyo mbiziho nuko byumaga vuba. Wabivanagamo uvuye kwibuga gushokera inka, aho bitaye bikuma. Ejo wazashokera inka ukongera ugashaka ibindi. Ariko none bashakiye umwenda nakwita urambye, uzamara igihe. Uyu mwenda kugira ngo uboneke, urumva hari inyamaswa yapfuye. Ibi nabisobanuye mu nyigisho nigishije za Pasika, ejo mu minsi mikuru ya Pasika. Tugaruke aha ngaha rero, aba bantu umugabo n'umugore baba bakozweho n'icyaha cyitwa kutumvira Imana, cyitwa gucisha hirya y'ijambo ry'Imana, guca ukubiri n'itegeko ry'Imana. Kandi byatewe nande? N'umudamu. Umudamu we byatewe n'iki? N'inzoka. Aha ngaha namubwiye ngo hagombye kwiga ngo kuki inzoka yabonanye n'umugore umugabo atari hafi aho, nubwo tubona ko yamushyiriye imbuto, ariko zimushyiriye mu rugo. Kuko iyo baza kuba bari kumwe, umugabo niwe wari capable à répondre, yari afite ibyo gusubiza, kuko nibura niwe wahawe amabwiriza n'Imana imbona nkubone. Umwami adufashe cyane. Aha ngaha icyo twahigira n'iki nk'umuryango, twahigira ku kintu cy'uko mu by'ukuri nubwo ntibikunda kubera iminsi turimo, ariko umugabo n'umugore ahantu bari bagombye kuba bari kumwe. Ntibikunda rero kubera imirimo, ntibikunda kubera ubuzima, ariko aho bisaba ko umugore agira ibyo avuga cyangwa aganira cyangwa asobanura, ntiyagombye ko ari bibazwa. Umwami adufashe cyane. Kandi mu by'ukuri ntabwo Imana rwose icyo kintu yakibageneye. Reka twumve ijambo ry'Imana rivuga hepfo y'aho ngaho. Bumva imirindi y'Uwiteka rero, nganisha ku musozo. Bumva imirindi y'Uwiteka igendagenda muri ya ngobyi mu mafu ya munsi. Wa mugabo n'umugore bihisha hagati y'ibiti byo muri iyo ngobyi amaso y'Uwiteka. Ndababaye ko aha ngaha iyo Imana yabasuraga buri mugoroba, ahubwo banezerwaga uwo mushyitsi, bishimiraga iyo visite, bishimiraga urwo ruzinduko rw'uwo mushyitsi w'Imena agize. Ndavuga mbere Adamu akiba wenyine. None ubu ngubu Imana iraje ibasuye, bacyumva imirindi yayo, bahindishwa umushyitsi nayo, babura aho bakwirwa, babaragiye bajya kuyihisha munsi y'ibiti. Amaso y'Uwiteka Imana. Noneho kubera ko n'ubundi Imana imenyereye guhamagara umugabo, niwe yahamagara rero.
iramuhamagara, iramubaza iti uri he? Agiye kwisubiza aribwira ati nibwo bwa mbere Imana yari ije ikamubura, nibwo bwa mbere yari imubajije ngo ari he, nibwo bwa mbere yibabajwe no kubisanze adahari cyangwa se akayihunga, nibwo bwa mbere mu minsi bari bamaranye, ndavuga Adamu n'Imana. Arasubiza ngo numvise imirindi yawe muri iyi ngobyi, ntinyishwa nuko nambaye ubusa ndihisha. Abaneze amatwi aha mwumve kuki ari cyo ahise avuga, natinyishwe nuko nambaye ubusa. Twibukiranye ko na mbere hose yajyaga imusura yambaye ubusa, ntabwo yari yambaye. Natinyishwe nuko nambaye ubusa. Wabimenye ute se ubundi ko hari igihe kinini gishize tubana, ngusura dusabana, kandi ko kubwo ubusa bwambaye, ariko kutabimenyaga bimenye ute? Bivuga ngo Imana rwose hari ibintu idashaka ko tumenya, hari ibintu bimwe byayo. Niyo mpamvu mu gutegeka kwa kabiri bavuga ngo ibihishwe n'uby'Uwiteka ariko ibyahishwe n'iby'ibyacu ngo tubigenderemo. Avuze ngo wabibwiwe n'iki? Ninde akubwiye ko wambaye ubusa? Imana yongeraho ngo aho ntiwariye kuri cya giti, kuko nzi ko nta kindi cyari kubitera, nta kindi cyari gutuma ubimenya, nta shuri ryari kubyigisha. Buriya hari igiti wariyeho, ntabwo kiriyeho. Umugabo arasubiza ngo umugore wampaye ngo tubane ni wampaye ku mbuto z'icyo giti ndazirya. Hari ikintu kiba kigayitse, nshuti zanjye munteze amatwi, hari ikintu kigayitse, hari ikintu kigayitse, ari mu bita defense, kwidefanda. Ubundi abagabo tumenyereye kwisobanura aho tubarijwe hose tutazanyemo impamvu. Kuzanamo impamvu y'umugore ni nk'uko umuntu yazanamo iy'umwana ngo n'umwana wabinteye. Umugabo aravuga ngo ni wa mugore wampaye wabiteye, wa mugore wampaye. Iri jambo ni mu bikurure, wowe unyumva wishyire mu mwanya wa Adamu, wumve usubije gutya: umugore wampaye ngo tubane niwe wabiteye. Abashakanye ku myaka itandukanye mumaranye, ndagira ngo munyumva aha, madamu nteze amatwi, ibaza umutware wawe, umugabo wawe, swati mumaranye ukwezi kumwe, muracyari wenda muri honeymoon, mubyaranye se rimwe, buriza mubyaranye gatatu se, murakecuye. Ibaze umuntu yisobanura, nubwo haba ku rukiko atari imbere y'Imana, akisobanura avuga ko ibintu byabaye by'amakosa arimo kuregwa ngo ari wowe wabiteye. Bikurura ubyumve, muri imbere y'urukiko, muri imbere y'aho mubarizwa, umugabo yabazwa wicaye aho, agasoza ngo ibintu byose mureba ni wowe biteye. Nibwo muhita mwumva uburemere bwabyo, ni mu bikurura mukishyira mu mwanya w'uyu muryango. Umugore wampaye ngo tubane. Iri jambo uri kure analize ukarimedita, wumva rimeze nko kuvuga ngo nawe urabizi Imana ko igihe twamaze nge nawe twibaniye nta mugore uramo, twari tubanye neza. Bimeze nk'uko. Ariko se koko nshuti zanjye, murabyemeje koko umugore Imana yampaye mwiza, umugabo Imana yampaye mwiza? Dukwiriye ko abantu baba imbere y'Imana, njya kwisobanura ukaba impamvu. Ukwiriye kuboneka imbere y'abantu ibyo wisobanura, uwo mwashakanye ukaba impamvu. Ndabinginze mugerageze uwo mwashakanye ye kuba impamvu, haba mu byo tubazwa uyu munsi, haba no mu rukiko rukomeye rwo mu ijuru tugeze imbere y'intebe y'imanza. Icyo kintu tugisengere, ye kuba impamvu mu izina rya Yesu. Ye kuba impamvu y'ibibi, ye kuba impamvu y'ibyapfuye, ye kuba impamvu y'ibyo nishe, ye kuba impamvu y'ibyo nangije. Hoya, uwitaga sheri, uwise shusho, uwise umukunzi, uwitaga ikibasumba, niwe wabaye impamvu y'ibintu byapfuye, ku buryo umwireguza, wiregura ari we uhindura impamvu. Yesu abafashe cyane.
Uwiteka Imana ibaza uwo mugore, ngaho se madamu we mbwira icyo wakoze icyo ni igiki rero? Umugore ati nanjye ntabwo ari pe, ni inzoka, ni inzoka yanshukashutse, inzoka yanshukashutse ndazirya. Ndashaka ko mbere gusoza nibura nsoza mvuze ku myanzuro n'ibyemezo Imana yafatiye aba bantu, nibishoboka ndasiga umugabo ko nzamugarukaho. Uwiteka Imana ibwira iyo nzoka, ntabwo yari kure, yari ikiri aho hafi muri cya giti, kuko ukoze ibyo kuva uyu munsi uri ikivume kirengeje amatungo yose n'inyamaswa zo mu ishyamba zose, uzajya ugenda ukurura inda hasi, uzajya urya umukungugu iminsi yose y'ubuzima bwawe. Muri iri jambo, kuva uyu munsi nkumanuye mu giti, kuva uyu munsi ngushyize hasi, kuva uyu munsi ntabwo uzongera guhurira n'umugore mu giti aje gusoroma. Sinshaka umugore naza gusoroma imbuto ku giti agusangamo hasi, ukuruza inda hasi kandi utungwe n'umukungugu. Nshuti muteze amatwi ijambo ry'Imana, mbamenyeshe ko ahangaha iki gihano Imana ihari inzoka ni icyo kugira ngo ibitunga umugore, otoromandi ibidutunga bye ko ari byo biyitunga, bityo ibyatuma umugore ahura nayo bigabanuke cyangwa bishire. Icya kabiri, kuba ihanishijwe kujya hasi ni ukuvuga ko birimo facilities, harimo korohereza umugore kuzihorera, vengeance, kunesha bene data. Kuko niba ishyizemo ko ngo ishyize urwango hagati yawe n'uyu mugore mugiye kwangana, ishyize n'urwango hagati y'urubyaro rwe n'urwawe, bivuga ngo ntabwo uzangana n'uyu mugore gusa, ahubwo uzangana n'uyu mugore wangana n'abamukomokaho. Kandi icya gatatu, wowe ngusigiye peu de chance, amahirwe make yo kuba wakomeretsa umwana w'uyu mugore. Kumukomeretsa bizashoboka, kumukomeretsa agatsinsino nabwo kandi si hose, ariko we muguhayeho ububasha ku buryo ashobora no kukumira umutwe. Imana nishimwe cyane. Ahangaha harimo intsinzi ikomeye umugore yasezeranijwe, nubwo harimo hahanwa inzoka. Ni nayo mpamvu Imana yahise ikurikizaho umugore, amubwira iti nawe rero wa mudamu we, wa mugore we, kugwiza nzagwiza cyane umubabaro wawe ufite inda. Adamu murabizi, umubabaro wanyu ufite inda, hari igihe ubabara inda ikagutesa kuva uyisama kuzageza ubyaye. Kandi Imana ishimwe ko yabahaye kubyihanganira nyine, nuko ari nayo nabibahaye nyine. Cya kabiri, uzajya ubyara abana ubabara. Urumva hariho umubabaro, souffrance d'état de grossesse mu gihe cyose utwite, ariko haba noneho n'umubabaro utanda kushuma mu gihe cyo kubyara. Cya gatatu, kwifuza kwawe kuzaherera ku mugabo wawe nawe azagutwara. Iki kintu umuryango munteze amatwi abashaka kugihindura sabange, sindi kumwe namwe, kandi mu by'ukuri sindimo kubaca intege zo gukorera ingo zanyu no kuziteza imbere. Buri wese muri domene ye ashoboye, yaba ibyo yize cyangwa yihangiye gukora, dore ko abakozi abantu bose bakora uko bize. Ariko mumenye ko igihe cyose mwaciye hirya y'iri jambo ryitwa gutungwa, ndabwira abashiki bacu banteze amatwi, mu gihe cyose mwaciye hirya y'iri jambo ryitwa gutungwa, kwifuza kwawe kuzaherera ku mugabo wawe nawe azagutwara, muzamenye ko umuryango wagize ikibazo. N'ubu tuvugana hariho ingaruka ziri mu ngo zitewe n'uko iri jambo abantu batangiye kurica ku ruhande. Nzabigarukaho, nimuhumure turahari turi kumwe, nzabigarukaho. Iri jambo abantu batangiye kurica ku ruhande. Ubundi ukuntu umugore aremye, aremanywe ikintu cyo kuba yakora utuntu duke tutamurushya, tutamunaniza, ahubwo akitegura kuza kwakira indushyi butahe irushyi. Ibyo rero biri mu mirongo ikurikiyeho
nababwendi babikiri kandi nzabigarukaho ubutaha. Amagambo Imana yavuze ku mugabo tuzayagarukaho ubutaha, ariko mumenye ngo umuruho ni wo wacu. Nje babwira ndi umugabo, umuruho ni wo wacu, turawemereye, Imana yarawutwemereye, ifite uko yemeye yatwemereye kubamo no kuwugendamo, bukaba ubuzima bwacu, ntutwice ntidupfe turwaza. Umuruho ni uwacu mu nyungu zanyu abagore n'imiryango yacu dutwara, tuyoboye, dushinzwe. Wagira icyo unyunganiramo gikeya kinyunganireho, ariko cyane cyane nintaha ndushye, ninza ndushye, unduhure. Wowe nsange ufite fresher, unduhure. Naho ubu nous vivons dans les conséquences, turi mu ngaruka z'uko umugabo atahana wa muruho Imana yamuraze, hanyuma agasanga n'umugore arushye. Mwese mwararushye rero, mwese mwararushye, kandi mushijwe n'iminsi y'imperuka, murirwe no guca hirya y'ijambo ry'Imana. Tuzabigarukaho, mwambabaho umugisha. Gusa mbasige muri iyi nsinzi y'uko umugore yahawe ko mu nda ye hazavuka uzahora iyo nzigo, uzaduhorera mu nda y'umugore. Niho hatanzwe iyo sezerano ry'uko azavuka uzayimena umutwe. Imana ibambere umugisha rero, umuryango mugari kandi umuryango mwiza. Imana ikomeze ibanezeze, kandi rwose iri jambo ribubake mu izina rya Yesu Kristo. Dusenge Imana. Ndagushimye Mana yacu kubw'ijambo ryawe ry'uyu munsi. Ndasenze nsengera abo twafatanyije kuryumva, imiryango yose yabashe gukurikira ijambo, ubaho umugisha ubagirire neza. Turirimbe insinzi, turare mu nsinzi, twirwe mu nsinzi, tube mu nsinzi yuko twamenye ko nubwo Satani yariganyije mushiki wacu cyangwa se nyogokuruza wacu Eva, ariko nanone muri Eva niho hatanzwe isezerano ry'uko mu rubyaro rw'umugore hazaturuka umucunguzi. Ndagushimiye kandi ko byose wabikoze n'ibintu uzabikora. Urakoze kuzabana natwe kandi kudufasha, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Imana ibahe umugisha.